Bavandimwe kandi inshuti mukunda ikiganiro menyereza umwana inzira, ndabasuhuje nanone nk'uko bisanzwe muri kumwe na mwarimu Nsengimana Jean Marie Vianney. Tubashimira gukurikirana ibi biganiro kandi tubashimira nuko mutugezaho ibitekerezo ndetse bitandukanye bikadufasha kumenya uko mugenda mubyakira, tunakangurira abandi n'abandi rwose kugira ngo mujye mutugezaho ibitekerezo kugira ngo tubashe gutegura ibiganiro bishobora kuba bisubiza ibibazo abantu bafite cyane cyane mu mibereho no kurera abana. Kubw'ibyo rero Imana ibahe umugisha, turabashimira cyane. Mu kuvugisha ukuri, uburezi cyangwa se uburere bw'abana bacu birasaba ko buri wese abigiramo uruhare, nibwo bizabasha kugira umusaruro mwiza. Kubigiramo uruhare rero ni ugutega amatwi ibiganiro nk'ibi ndetse n'ibindi bisa nabyo, no kubisangiza bagenzi bacu wenda bashobora kutagira amahirwe yo kuba babibona. Ushobora kubibasangiza kuri telefone, ushobora kubibasangiza ubibaganiriza. Icyo dushaka ni uko habonekaho impinduka mu birebana n'ibibazo abana bafite, mu birebana n'uburere bwabo, kandi twibwira ko bizagira umusaruro ukomeye cyane mu birebana n'uburere ndetse n'iterambere ry'igihugu cyacu muri rusange. Twaganiriye ku ngingo zitandukanye ku birebana no kurera abana. Kugeza ubu ngubu tumaze kuganira ku biganiro bitari bike. Ku muntu rero yaba yaracikanywe n'ibyo twavuzeho mbere, biroroshye kugira ngo umuntu abibone. Ni ukujya kuri YouTube umuntu akandikamo izina Jean Marie Vianney Nsengimana, hanyuma akaba yashobora no kubona n'ibyo twaganiriyeho mu minsi yashize, kubera ko ibiganiro tuganiraho birasa naho ari uruhererekane, ku buryo biba byiza umuntu yarabasha kubitangira cyangwa se yaragize amahirwe yo kuba kubikurikirana ahereye ku cyambere uko byagiye bikurikirana, nibwo arushaho gufashwa nabyo cyane. Nibyo rero twabakangurira kandi turabashimira ko muzabikora. Kubw'ibyo Imana ibahe umugisha. Ubushize twaganiriye cyangwa se twatangiye kuganira ku buryo ababyeyi b'abana b'ingimbi n'abangavu bashobora kubafasha, bashobora kubaha uburere. Mu byo twaganiriye urebye ibintu by'ingenzi twaganiyeho, twarebye ko hari uburyo butatu ababyeyi bashobora guhitamo kurera abo bana bari b'ingimbi n'abangavu. Hari uburyo umushakashatsi yise authoritarian cyangwa se uburyo bw'igitugu, kureresha abana igitugu. Hari uburyo bwa permissive cyangwa se uburyo bwa bwatereriyo, kureka umwana akaba yiragira ikicyura. Hakabaho n'uburyo umushakashatsi yise authoritative cyangwa se kugira igitsure. Twabonye kandi ko ubwo buryo bwa gatatu ari bwo buryo bukwiriye bushobora gufasha umwana w'ingimbi n'umwangavu kugira ngo ahabwe uburere bwiza. Nabwo buryo umubyeyi ashobora kwifashisha kugira ngo ahe abana be uburere bwiza bukwiriye. Tubona kandi ko ubu buryo bwa authoritative cyangwa se uburyo bw'igitsure nabwo hari ibintu biburanga kugira ngo bubashe gukorwa neza. Mu byo twabonye ubushize, twabonye ko umubyeyi agomba kugaragariza abana b'urukundo ndetse no kubitaho kandi bakabibona. Kandi ikindi twabonye ni uko abana nabo bakeneye guhabwa imipaka cyangwa se amabwiriza bagenderaho, ndetse bakanasobanurirwa impamvu yayo kugira ngo bayumve neza, mu rwego rwo kubaha umurongo mwiza bakwiriye kugenderaho. Turakomeza rero muri uwo murongo turebera hamwe ibindi byakorwa cyangwa se biranga umubyeyi uri authoritative cyangwa se umubyeyi urera abana be mu buryo bwiza twabonye. Ikindi kiranga aba babyeyi rero, cyangwa se icyo abana baba bakeneye, ikiranga aba babyeyi kandi abana bakaba bagikeneye, ni ukuba intangarugero. Kuba intangarugero ni ngombwa cyane, kubera umwana wawe intangarugero kugira ngo akurebereho. Burya kubemera Yesu, hari aho yabwiye abigishwa be ati muri umunyu w'isi cyangwa se muri itara. Akavuga ati umunyu uramutse ukayutse utaryoshye nta kindi wamara uretse kujugunywa. Ababyeyi rero uburyo bwo kuryohera abana babo cyangwa se kubabera umunyu ni ukubabera urugero rwiza
hari undi mwanditsi witwa Charles Kettering yavuze amagambo mu cyongereza ati every father should remember that one day his son will follow his example instead of his advice. Hati kuvuga ngo buri mubyeyi yavuze umugabo ariko ababyeyi wese buri mubyeyi wese akwiriye kubyumvamo ko ari inshingano ye, ngo buri mubyeyi wese akwiriye kwibuka ko igihe kimwe umwana we azakurikira urugero rwe aho gukurikira ibyo amubwira cyangwa se inama ze. Bishatse kuvuga ngo ibikorwa birasakuza kuruta amagambo, cyangwa se ibikorwa birigisha kuruta amagambo. Abana bacu bigishwa n'ibyo dukora kuruta kwigishwa n'ibyo tubabwira. Bishatse kuvuga ngo indangagaciro yo kuba intangarugero ni ngombwa cyane kugira ngo abana bacu nyine bagire uburere bwiza. Burya umuntu aramutse agize imyifatire itari myiza, noneho akizera ko abana be baba bazagira imyifatire myiza, ibyo bintu bisa no kwikirigita ugaseka. Ni ibintu bidashoboka, ni ibintu bitabaho. Ahubwo dukwiye kuzirikana ko rwose kubera abana intangarugero, cyane cyane bariya abana bo mu kigero cy'ubugizi, si bariya abana gusa, ahubwo abana bacu bisaba ko tubabera intangarugero, kubera ko ari bwo buryo bwiza bwo kubafasha nyine gutora imico myiza dushaka ko batora. Hari umupasiteri umwe twari mu mahugurwa, ni umupasiteri w'urubyiruko, abo bita youth pastors. Mu kiganiro yaduhaye yagerageje kutubwira bimwe mu byo yaganiraga n'urubyiruko. Atubwira ko abana ngo bamubwiye ko ababyeyi babo, bamwe mu babyeyi babo, birumvikana ko atari bose, bamwe mu babyeyi babo ngo iyo bari ku rusengero baba ari abantu beza, ariko bagera mu rugo bataha bakaba abandi bantu. Bigaragara ko rwose nyine abana ibyo dukora baba babireba, ntitwishuke ngo tumenye, dutekereze ngo bazumva ibyo tubabwira, ariko ibyo dukora ntacyo bazabirebaho. Ni ngombwa rero ko tumenya aba bana impamvu bakeneye, cyane cyane abana b'ingimbi n'abangavu, impamvu bakeneye intangarugero. Ni uko baba bari mu gihe muri periyode yitwa crise d'identité, aho baba bashakisha abantu bazababo, bakishakisha bashakisha abantu bazabaho nibamara kuba bakuru. Rero iyo bafite abantu b'intangarugero benshi babazengurutse, baba bafite amahitamo menshi, kandi bikaba bizabafasha nyine guhitamo, bakazabamo abantu beza. Ababyeyi rero dukwiye kuzirikana ko niba turiho, ntabwo tubereyeho, tugomba kubaho ubuzima, cyangwa se tugomba kuba role models b'indangagaciro dushaka ko abana bacu batora cyangwa se bazagenderamo. Uko tugomba kugenda cyangwa se kwitwara mu buryo twifuza ko n'abana bacu bazitwara. Rero Umunyarwanda yaravuze ngo uwibahetse ababwiriza wo mu mugongo. Ntabwo umuntu yaba nyine ari umujura cyangwa se akora ibindi bitari byiza ngo atekereze ko umwana we arimo kurera azavamo umuntu mwiza. Iyo ndangagaciro rero ni ngombwa kuba intangarugero. Ikindi aba bana bakeneye cyabafasha, tugendeye muri uriya murongo nyine twavugagaho wo kuha abantu uburere bwiza b'ingimbi n'abangavu, ni ukubigisha inshingano. Kubigisha inshingano cyangwa se teaching responsibility. Burya twese iyo tuvuka tutazi icyo bisobanuye gukora mu buryo buri responsible cyangwa se mu buryo buri responsable. Gusoza inshingano cyangwa se kubaho mu buryo umuntu asoza inshingano, ni ibintu umuntu agenda yiga uko agenda akura. Ni ahacu rero nk'ababyeyi kugira ngo dufashe abana bacu gukura mu buryo buri responsible cyangwa se basoza inshingano. Inshingano rero umuntu wese agira, hari inshingano z'ibyiciro bitatu. Hari inshingano ku buzima bwe, hakabaho inshingano ku muryango, ndetse n'inshingano ku muryango mugari cyangwa se community. Abana rero bagomba kwigishwa inshingano ku buzima bwabo cyangwa se responsabilité personnelle, aho bagomba kwigishwa kwikorera uturimo, gutozwa kwikorera uturimo tubareba, kwifurira utwenda, kwifurira imyenda, mbese uturimo umuntu yikorera kugira ngo yirwaneho. Ndibuka nkikora muri segondere, nkiyobora segondere, twajyaga tugira abana batari bazi gufura imyenda. Bagiraga ikibazo bakaza bafite imyenda, noneho amashuri yatangira
umwenda wandura agenda awushyira hariya, agenda bakayishyira mu gikapu, noneho igikapu kikuzura imyenda yanduye, imyenda yamara kumushiraho noneho agatangira kwiba iy'abandi, kwa kundi abana bafura imyenda bakayanika ahantu, noneho agatangira kugenda akayiba, noneho kubera ko nyine adashoboye kwifurira, abandi bataha mu biruhuko ya myenda bakayisiga, mbese ugasanga ari ibibazo bitandukanye kubera ko umwana atazi kwikorera utwo turimo. Abana rero bagomba gutozwa utwo turimo kugira ngo bazashobore kutwikorera badategereje ko abandi batubakorera. Bagomba gutozwa inshingano mu birebana n'amasomo, bakamenya ko amasomo kwiga bibareba, n'inshingano zabo, kwiga bagatsinda ko ari inshingano zabo. Ahangaha nagira ngo mvuge gatoya ku kintu mbona gishobora kuzatera ibibazo mu minsi izaza cyangwa se cyatangiye kubitera, aho ababyeyi twatangiye gusa naho tugira umuco, ikintu cyitwa coaching cyangwa se kwigishiriza abana mu rugo, kubaha abarimu bo mu rugo, umwana akaba yiga ku ishuri noneho akaba afite n'umwarimu umwigisha mu rugo. Ahangaha sinshaka kurwanya gufasha abana, ariko ikibazo ni uko bisa naho bishaka kuba umuco, umwana wese, umubyeyi wese ufite amafaranga kumva ko umwana we yabona umwarimu mu rugo akabona naho atamukeneye. Ibyo bintu rero ikibazo kivamo ni uko bikereya ikintu bita dependence, umwana akumva ibintu byose agomba kubikorerwa, gufurirwa babimukorere, guteka bamutekere, kugira gute, ibintu byose akumva bagomba kubimukorera. Bituma rero akura gutyo, niyo abaye na mukuru akumva ibintu byose bagomba kubimukorera, noneho yagira ikibazo ntashobore kwishakamo ibibazo, ahubwo akagenda ategereje ko abandi bamufasha, shaka ko bamufasha buri gihe, adashakisha nawe uburyo yafasha abandi. Iyo ni responsabilité personnelle, uturimo two kwirwanaho, uturimo umuntu yikorera, mbese utuntu turi personnel. Hari responsabilité familiale rero cyangwa se inshingano ku muryango. Ni byiza gutoza umwana uturimo two mu rugo, niba ari uko gukubura, niba ari uko guteka, iyo mirimo nyine akayitora, kubera ko kumva ko ibintu byose bizakorwa n'umukozi kubera ko dufite amafaranga cyangwa se kubera ko turi abasirimu, ibyo ngibyo ntabwo ari byiza. Ni byiza ko umwana atora utwo turimo akadukora, ntacyo bitwaye, ahubwo biramufasha, kubera ko ubuzima bushobora guhinduka. Niba ufite amafaranga yo guhemba umukozi uyu munsi, ejo bishobora kuba umuntu akaba atayafite, cyangwa se uwo mwana nawe yakura akazabaho muri circumstances zituma wenda amafaranga atayafite. Ugasanga rero ari byiza ko abana batozwa utwo turimo two mu rugo kugira ngo bazashobore kutwikorera. Niba batatojwe kudukorera bari mu rugo iwabo, ntabwo bazadutozwa bageze mu ngo zabo cyangwa se bamaze kuba bakuru babanye n'abandi. Abo bana rero batatojwe ibyo ngibyo usanga akenshi babanye n'abandi baba bategayi cyangwa se abaparazite, ugasanga bavuna abandi abo bakorana nabo cyangwa se babana nabo, bigatuma babanga, batabakunda cyangwa se babiganya. Rero ibyo ni ibintu bikwiriye gutekerezwaho cyane. Ikindi ni responsabilité ya communauté, aho abantu bakwiriye kumvishwa ibibazo communauté ifite, ndetse n'uburyo bashobora kubigiramo uruhare mu muganda rusange n'ibindi bikorwa byo gufasha sosiyete. Ibyo bintu rero umwana yabitojwe akiri muto, mu gihe cy'ubugimbi akabitozwa ndetse bigashimangirwa, icyo gihe havamo umuntu ufite akamaro, umuntu utazatera abandi ibibazo, ahubwo umuntu uzashobora gukemura ibibazo, yikemuriye ibye, agakemura iby'umuryango ndetse agakemura n'ibya communauté cyangwa se igihugu cye muri rusange. Dusoza rero, tugomba kuzirikana ko mu kurera aba bana twumve ko turimo gutegura abaturage cyangwa se abasituwanye b'isi. Kuko ijambo ry'ubuturage hari igihe rigira inyito itariyo, ariko umuturage ubundi bivuga citoyen cyangwa se citizen. Ni umuturage w'isi turimo gutegura, ni umuntu ntabwo azahora mu rugo iwacu, ahubwo turimo kumutegurira kuzabaho mu isi wenda atari mu rugo. Impamvu nyinshi zishobora gutuma dutandukana n'abana, bashobora kujya mu kazi, barakura bakajya mu kazi, yemwe dushobora no kuba tutakiri kumwe nabo, twarapfuye, cyangwa se hari izindi mpamvu zabayeho. Ariko ni byiza ko dutekereza ko abana bacu turimo kubaha ubushobozi buzatuma bashobora kwibeshaho muri communauté badateye ibibazo, ahubwo babaye abantu bakemura ibibazo. Tuzabikora dute rero? Tuzabikora tubabera intangarugero, tuzabikora kandi tubigisha inshingano n'uburyo bwo kuzikora neza, kugira ngo babe nyine abantu bafitiye akamaro, bagafitiye n'igihugu cyabo. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha, tuzakomerezaho ubutaha. Ndabashimiye cyane.